Radio Ubumwe uyu munsi turi ku cyumweru itariki 14 z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2022 tukaba twinjiye muri studio za Radio Ubumwe turi kumwe nanjye François Mutuyemungu nkaba ndi kumwe n'umutumirwa ariwe Christine Mukama Madame Christine Mukama mwaba mutwumva ngo musuhuze bakunzi ba Radio Ubumwe musuhuze abanyarwanda bose muri rusange Ego turabumva cyane François mukomere cyane ndabasuje mwese abari kure n'abari hafi turabakunda kandi turabakumbuye mwese mugira amahoro n'amahirwe ya nyagasani turi kumwe muri iki kiganiro murakoze cyane Christine Mukama nibyo agaciro kuba tubafite muri studio kuri uyu munsi w'icyumweru umunsi kugira ngo tuze kuganira ku makuru yavuzwe mu cyumweru gishize aho Secretary of State wa America ariwe Blinken Anthony yasuye igihugu cy'u Rwanda nkuko yari yabitangaje ahaguruka muri America akaba ari yavuze ko ajyanywe I Kigali no kuzavugana cyangwa kuganira na Kagame ku bintu bigera kuri bine harimo ikibazo cy'umutekano mu gihugu cya Congo aho America idaciye ku ruhande ishinja Kagame n'ingabo ze kuba aribo bari inyuma yabira bitero byiyita M23 bakaba abanyamerika bagumya gusaba ko yagombye kuvanamo abasirikare be nta yandi mananiza cyangwa akazafatwa izindi ngamba ku murongo w'ibyo bagomba kuganiraho hakaba hariho ku cya kabiri hariho ikibazo cy'ubuga rwa politike abanyamerika bakaba basanga Kagame yarakomeje gufunga urubuga rwa politike cyane cyane ko tugenda tubona ko yakomeje kugenda afunga abo bose bashaka kugira icyo bavuga cyangwa bashaka guhanura uburenganzira bwa demokarasi ku ngingo ya gatatu hakaba hariho ikijyanye n'uburenganzira bwa muntu uburenganzira bwa muntu abanyamerika bakagira raporo ya Human Rights Human Watch ikaba bakomeje kugenda bamurega igihugu cy'u Rwanda ko kifunga kikica kigatwara ibya rubanda mu nyungu za politike aha ngaha hakaba harimo urugero rw'abantu benshi batandukanye ku murongo w'ibyigwa hakaba hari harimo icya kandi kikaba cyari ikibazo cya Paul Rusesabagina aho yari yavuze ati ngewe manuwe I Kigali no kujya gufunguza Paul Rusesabagina adaciye ku ruhande ati Paul Rusesabagina yarashimuswe na leta ifataho abantu ingwate iki nacyo akaba ari ikirego gikomeye cyane cyari kijyanye uyu Blinken Anthony I Kigali kujya kubiganirizaho Kagame ntabwo rwose yigeze aca ku ruhande avuge ngo agiye kuvuganaho na guverinoma ya Kigali yaravuze ati ngiye kubiganira na Paul Kagame bigaragara ko Paul Kagame ari we kibazo none madamu Christine Mukama ibi bintu mwarabikurikiranye cyane by'urugendo ruzinduko rwa Secretary of State Blinken Anthony aho yagiye I Kigali guhura na Kagame tukaba twarabonye ko muri conference de presse we na ministre w'ububanyi n'amahanga ariwe Vincent Biruta cyane cyane ko byagaragaye ko Kagame atashatse kuba ari we uza muri conference de presse bitwereka ko bashobora kuba baraganira ibintu bikomeye kandi nkuko Blinken yari yavuze ati njyewe nzajya kumubwira kumuha warning mubwira ibi bategereje niba badakosoye ibi bintu bine baregwa twa twarabonye rero ubwo Vincent Biruta yari kumwe na Blinken Anthony muri conference de presse harajemo uguhushanya ukutumvikana hamwe Blinken niwe yakomeje guhagarara ku ijambo avuga ati nimudakora ibi tuzakora ibi nimudakora ibi ibihano nibi nimudakora ibi hazakoreshwa ibi ku buryo yageze navuga ati umunyamakuru amubajije ati ko tubona ku Rwanda rwanangiye bizagenda gute ati ubwo hazakoreshwa rya tegeko rya gashugi akaba ari uburyo bavuga ko igihugu gishimuse kigafunga muri butemewe n'amategeko umunyamerika Amerika igomba gukora ibishoboka byose mu nzira zishoboka zose cyane cyane ibijyanye n'ibihano bya sanction aho tubona ko byanze bikunze ari naho birimo kwerekeza ku
kubera ko amakuru twabonye Kagame yakomeje kwinangira kuko turabizi ko ku bijyanye na demokrasi yavuze ati biciye mu ihenzira ku bijyanye na Human Rights ati izo ni nonsense ntacyo bimbwiye ngiye ngomba kwica nkafunga uwo nshatse ku bijyanye n'umutekano muri Congo barahakanye barasizora ariko Abanyamerika bati dufite amavideo dufite amafoto dufite n'ibimenyetso ko ari RDF iri muri Congo kubera ko bafite za satellite ziri muri kariya kare kanze kurikirana ibintu umunsi ku munsi none Madamu Christine Mukama ni iki mwatubwira ku ruzinduko rwa Blinken Anthony ko bigaragara ko rwose ibyo yari yasezeranyije abanyarwanda n'abanyamerika ko mu ruzinduko rwe ikizaba kimujyanye bigaragara ko atigeze aca ku ruhande kandi byanatweretse ko ibiganiro bishobora kuba byari bikomeye nubwo Kigali yo ikomeza gusa nk'aho ibyoroshya ariko urebeye ukoze ubusesenguzi ukisobanurira ukareba ibiganiro byakozwe hagati ya Blinken na Antony na Vincent Biruta imbere y'abanyamakuru aho bavugaga ibintu bihabanye byagaga ko ntacyo bigeze bumvikanaho ni kimwe abitubwiraho Madame Christine Mukama. Murakoze Francois kumva ijambo kugira ngo mvuge kuri icyo kintu mu by'ukuri twarabikurikiranye twese kuri za réseaux sociaux zose byari biriho ikigaragara cyo nuko urebye urugendo rwa Secretary of the State Blinken rwagenze neza ko rwagenze neza nuko yasoje ubutumwa exactement nkuko yari yemeje kusoza ntabwo yabuciye inyuma nta nubwo yashyizemo ya diplomasi irenzaho ififitse gakeya ngo abantu ngo utabakomeretsa yebye se ntabwo yabakomerekeje ariko yavuze ukuri avuga ibimugeza nkuko abitondetse simbisubiramo kandi n'abanyamakuru bamubajije ati se ko bigaragara ko bisa naho mutumvikanye cyane cyane nko ku bibazo nyine bya M23 wabonye ko bakomeza u Rwanda rukomeza kubihakana kandi hashira kandi kanya ukumva bivuyemo barabyemeye nk'igihe bavugaga ngo M23 ngo kibureho n'abanyarwanda ngo nuko ari abatutsi bakavuga n'ikinyarwanda nonese niba bazi ko ari abatutsi bakaba bazi ko bavuga n'ikinyarwanda none murahakana ngo abanyarwanda ntibarimo gute kandi ibi za satellite z'abanyamerika zifite uko mwagiye mwideplasa n'itariki buriya n'isaha bashaka bayibabwira byo ni ikintu badashaka kubona uko bahakana kandi biragaragara kandi byaranagaragaye no mu gihe cy'ubushize uhereye kuri uriya Jean Bosco Terminata uriya ufungiye ilahe uko yaje kwivugira ati yego nitanga umunyekongo ariko ndi umunyarwanda navukiye mu Rwanda narwanye muri APF n'iki byose arivuga noneho ibyo yahakanaga mbere byose arabyemera arirega amaze kubona yuko amazi yarenze inkombe ni ukuvuga rero ko birabirwa bahakana baba batigiye bahakana ahubwo bagombye kumvikana n'abandi bantu bakumvikana n'andi mahanga bagakora ikigomba gukoreka bakareka gushotora amahanga y'abandi niba ari abanyarwanda babatane baze mu Rwanda barubanemo nkuko n'ubundi izindi mpunzi zose zatahutse zikagaruka mu Rwanda niba kandi biyemeje kuba abakongomani babareka baba abakongomani pour de bon be kujya bajya gushotora Congo ngo barafasha ngo bene babo ngo kwigaranzura ngo iby'ubwoko aho ugasanga barimo baraimporta cyangwa se senabyikwimporta nubwo n'ugukurura amoko yo mu Rwanda ukayajyana muri Congo Congo bajye bibuka yuko ifite andi moko atari abahutu n'abatutsi gusa ifite n'andi moko menshi cyane kandi yose abanye neza rero ibibazo by'u Rwanda niba akajya kubijyana mu banyekongo buriya ni ugukabya no gushotorana ku kibazo rero cya Paul Rusesabagina naho ntabwo yaciye inyuma yababwiye neza ko afite Paul Rusesabagina afite nyine permanent residence status yo muri Amerika uruhusa rwo gutura burundu mu gihugu cya USA kandi kuko arahatuye aranahubatse ibyo rero ntabwo babyirengagiza ngo nuko ngo ari kuvuga ati Amerika ni ukudukora we yarabasobanuriye nimutaduha umuntu wacu
dore ibyo tuzakora ni ibi barabizi tukaba rero twe dutegereje uko ngo bijya mu bikorwa ubu niyo ntambwe twebwe nk'abari muri Soutien for Paul n'umuryango wa Paul n'inshuti ze zose n'abanyarwanda bose bakunda ukuri bakunda n'ubutabera dutegereje yuko Amerika iguma ku ijambo igatangira guha ibihano guverinoma y'u Rwanda irimo yigira karahe kajya he idashaka kumvikana n'abandi birababaje cyane no kubona sinzi umunyarwanda numvise avuga hariya muri biriya byaruya ruzinduko hari umunyarwanda wavuze ngo Amerika ikidukangisha ngo yari ziko nidushyiraho igitutu ngo Paul Rusesabagina tumurekura ngo bakadukangisha ngo ibyo wadufasha ariko se n'ihanga ryaba ritagufasha abanyarwanda kandi bavandimwe ni gute utagerageza kumvikana n'umuntu niyo yaba atagufasha ugomba kugerageza kumvikana n'abantu kuko nta wigira nta hanga ryigira nta muntu wigira umugabo umwe agerwa kuri nyina ibyo niko babivuga mu kinyarwanda niyo umuntu yaba atagufasha nkaswa Amerika ifasha u Rwanda muri byinshi wangombye kumwumva kumva icyo gusaba kuko nawe ejo hazaza ushobora kumusaba ikindi nuko abantu babana ni dona ntabwo wowe uzajya uza ngo nibaguhe amafaranga ukora ibi n'ibi nibaguhe ibi n'ibi ariko wowe nibagusaba ikintu tabikwe ku mutima urugendo rukomeye nka rura rugahagurutsa umutegetsi ukomeye nk'uriya akajya mu gihugu cy'u Rwanda muri Afurika akagenda amasaha angana kuriya bahagera yahagera bagashaka kumusuzugura kuriya bamubwira ngo twebwe ngo turigenga ibyo by'ubwigenge se yari ayobewe ko bugomba kuba buhari kandi Amerika ipromotinga na demokarasi demokarasi rero ntabwo bivuga ngo bagiye kubimpoza ngo nimurekure uyu n'uyu bo bagiye bavuga bati turumvikana ari niyo mpamvu habaye n'imyihero yo kuganira ariko uko ubibona ibyo baganiriye ntabwo bumvikanye ko bumvikana urabona umusaruro nyine wavuye mu kumizi rero twadutegereje ibihano icyo nakubwira kugeza ubu nta kindi twakura hariya mu Rwanda kuko turubona n'ukuntu bigize nabi basuzugura cyane nibazi no kubaha ngo bavuge ntibakimenya na wa muco wa Kinyarwanda wo kubaha abashyitsi ubundi Abanyarwanda twa tuzi kwihagararaho umuntu wamukunze utamukunze ukikinga akababi mu jisho ukamwakira neza nk'imfura ubupfura rero sinzi iyo babushyize ahubwo berekana agasuzuguro no gushaka mbese kwerekana ko bigeze akarakagira ntabwo ari byiza ntitwabishimye uko bamwakiriye n'ukuntu bamutungaga intoki mbese ntabwo harimo ikinyabupfura muri make nduba mwarabikurikiye byatubabaje ariko nuko u Rwanda rw'ubu rumeze rwataye umuco muri make nuko nabivuga nk'abantegeje rero tukaba dutegereje yuko indi ntambwe iterwa yo kuba babereka Abanyamerika ko nabo batishimiye ko bakiriye intumwa baboherereje murakoze François murakoze Madame Christine Mukama tukiri ahantu ku kibazo cya Paul Rusesabagina umuntu Secretary Blinken Anthony yakomeje kwemeza ko yashimuzwe kandi yafunzwe mu buryo butubahirije amategeko kandi bamubajije ikibazo bati ko bigaragara ko Kagame atazamurekuza ati hazakurikizwa amategeko ya gashugi ari amategeko ya gashugi twibutsa ko ari wa munyamakuru wiciwe muri ambasade ya Saudi Arabia hakaba ariho havuyemo ko leta ya Amerika yasinye itegeko rizajya rireba abo bantu bose bashimuta bica umunyamerika ibi bintu nkaba navuga ngo Kigali yaba yishinyukirije iki kuvuga ngo ntizamufungura cyane cyane ko tubona ko Amerika yo ihagaze kuri position imwe nubwo twabonye uriya Vincent Biruta nawe asigaye yarize kuba kugira agasuzuguro nka sebuja twamubonye mutunga intoki ngo abangaba ngo ibyo barimo ngo bavuga hano ngo ntago bishoboka ariko turabizi ko igisirikare cy'u Rwanda gihembwa na Amerika aho buri mwaka baba hafi miliyari zigera ku 160 bivuga ko twarabibonye abasenateri ko bandikiye memo n'abakongresman bandikiye uyu Blinken Anthony amubwira ko bagiye guholdinga amafaranga y'iki y'uyu mwaka umwaka ubundi utangirwa ingengo y'imari itangwa mu kwa karindwi kujya mu kwa kundi kundi mwaka aho bagomba kuzabona izindi miliyari zirenga 150 bigaragara ko
Kagame adafite ariya amafaranga ntawe azashobora guhemba abasirikare, cyane cyane ko bari abakongresmen n'abasenateri bo bajya kuvuga ngo na ziranga bafite muri UN zose zigomba gutaha. Ibi bintu ubona bishingikirije iki, cyangwa n'ubwiyahuzi nk'ubundi bwose? Hamwe Kagame avuga ati tuzapfane twese n'abanyarwanda, ubwo niba ari inzara bazatwicisha izatwishe twese. Babivugaho iki kintu, kubona igihugu nka kiriya gishobora gusuzugura Amerika, babizi neza ko bari mu makosa, ariko turabizi ko ari kwa kwihagararaho kwa Kagame ashaka kuvuga ngo ndigabo abaturage abanyarwanda batancishamo ijisho, abo niyemeyeho batancishamo ijisho, ariko ibirarutana kugeza ubwo yabagiye kwimisha akazi bari abasirikare, kuko nkeka ko atabona amafaranga bahemba. Niki mwabitubwiraho, ubona bishinyikirije iki, kandi bazi kibategereje, cyane cyane ko bamwe muri bo, benshi muri bo nibatangiye gufatirwa ibihano, imitungo yabo izafatirwa bakabuzwa n'amaviza yo gusohoka mu gihugu, waba ukeka ko bishinyikirije iki kugeza amagingo aya? Ya, murakoze François. Mu by'ukuri nk'uko nari maze kubivuga, nuko bona biteye agahinda diplomasi u Rwanda ruri gukina n'amahanga hanze aha, nta nubwo ari kuri Amerika gusa, ngira ngo ubona ko no mu karere baraharembeje, bakunze gusuzugura andi mahanga, gusuzugura Burundi, gusuzugura Uganda, gusuzugura Tanzania, n'ahariya mu karere hose bakunze gusuzugura abantu, bakazajya bafunga n'imipaka uko bashatse, babuza abantu ubusabane n'ubuhahirane. Ariko ntekereza ko biriya kari agatsiko kayobora i Kigali gakora kiyibagiza ko gafite abaturage, kandi ko abaturage akenshi iyo inzovu zirwanye n'ibyatsi bihagwa, bivuze ko iyo abo bategetsi babo bagiye guhangana n'amahanga cyangwa guhangana n'abaturanyi, umuturage niwe muntu uhagokera cyane. Ngira ngo murabizi mwese, mu gihe cyashize ubwo Paul Kagame na guverinoma ye bafungaga umupaka wa Uganda n'Uburundi bufunze, ngira ngo mwabonye ukuntu abaturage bahicirwa n'inzara. Noneho rero ngaho mbwira Paul Kagame agiye guhangana na Amerika, avuga ati nk'uko uwo muntu usinibuka umugabo wabivuze, nabyumvise kuri YouTube, avuga mu makuru nyine abantu baganira, avuga ngo turigize ngo twe turihagije. Icyo nabasubiramo ni wa mugani, nta mugabo wikira, mugabo umwe agerwa kuri nyina, n'ihanga rimwe rigerwa sinabona ko nguhimba uwo nguwo, ariko murabyumva aho bijyana. Nta hanga rimwe ryitoranye ku isi ngo ntirizakenera irindi, kuko n'ihanga rikize buri gihe ntiryirata ku mahanga akennye, kuko bwa bukire bwanyu niba ari byo mugurisha muzabigurisha ku bakennye, se mwabigurisha ku bakize nkamwe, bivuga ko ari abakire bakenera abakene, ari abakene bakenera. Mbese ubuhahirane, ubufatanye, niyo iyo politiki internasiyonali nyine niyo mpamvu iriho, ni ukugira ngo isi yose yumvikane kandi igire amahoro. Ukabona rero u Rwanda politiki internasiyonali urashaka kuyivanamo nk'aho rutuye ku gasozi karwo, mukarwa ahantu hatari no ku isi, noneho rukigira karaha kajya aha. Ibyo rero ntabwo ari byiza, ingaruka mbi zizagaruka kuri wa muturage wacu, nicyo ndi kuvuga. Ubwo rero bari abasirikare, urabona abasirikare barwanaga hariya mu UN yoherezaga hanze ngo kugarura amahoro hirya no hino, hagendagamo ingabo z'u Rwanda, kandi ingabo z'u Rwanda ahenshi zabaga ziri sponsor wazo na Amerika, na Abanyamerika bakunze gufasha u Rwanda muri icyo gikorwa. Byese n'Abafaransa hari abo babafasha nk'abari bari muri Mozambique, numvise ngo arira la France yabohereje, ariko toujours la France, Ubufaransa n'Amerika sont des alliés. Ntacyo bakora hariya muri karere batavuganye, baravugana ni les alliés, ntago bo babo bazi gusangira inyungu bafite mu karere hariya. Ariko igihugu cy'u Rwanda nkibaza politike kirimo gikora iyo ariyo, niba rwihenuye ku mahanga yose rukihenura no kuri Amerika yari rugize, bari abasirikare se nibava hanze aho bari bari bazaza hariya badafite imishahara i Kigali bazatungwa n'iki? Nibamara se kuba abashomeri bagatangira kwirara mu baturage, kazajya babambura inka, ibyo batunze n'iki, cyangwa babarasa? Uwo mutekano n'indi uzawushobora w'abantu harume bavuye hanze bakaza bakicwa n'inzara. Murumva ko Paul Kagame arimo arashaka gukururira abaturage bacu ibibazo bikomeye,
mwarakurujya wenda ntacyo mutwaye koko wa mugani mu gatsiko bafite amafaranga babikije hirya no hino abanyamerika batabahiye inkunga bazakoresha inkunga bahunitse ahantu wenda ariko se barumva abaturage bacu barahunitse ntawo bahunitse abaturage bacu bakeneye ko ibyo byose bibaho kugira ngo babone utuzi babone amaramuko babone icyo kiraka ariko umva arashaka kubicisha inzara nk'aho bo bazajya mu rugwiro bagasangira nawe ngora ni ukwikunda madamu Christine mukamu kiri aho hantu hari ahantu ukomoshe uvuga uti bashobora kuba barahunitse amafaranga hanze ariko muri raporo tuzi dufite FBI yarangije kubona amazina y'abantu bagira ku gihumbi n'ijana hari abantu bagira ku gihumbi n'ijana bakorana n'iriya mafia ya Kigali ni ukuvuga ko aho ifaranga ryose bari abantu ibyo bita muri za branch madarija aho bajya kuyabitsa mu mahanga mu makonti yo hanze aho bajya kuyashora mbagura amazu bakayandika ku nshuti zabo cyangwa mu miryango yabo cyangwa ku bana babo bavuga ko FBI imaze kujya abantu igihumbi n'ijana abo bantu igihumbi n'ijana kuri leta ni abantu benshi cyane buriya ni presque wayoboye igihugu bose buriya uvuze abantu igihumbi n'ijana bakize igenza muri mafia y'agatsiko kuba FBI yarangije kubashyira ku rutonde rw'aho bahisha ibintu byaba mu mafaranga likide mu mabanki cyangwa mu mitungo itimukanwa aho bagura amazu bagira gute ibyo byose babitekerezaho ko ibyo bihano niba biba bifashwe mu by'ukuri bamwe bazafatirwa mu bijyanye n'amaviza ariko n'imitungo yabo bazayifatira ibyo bintu bajya babitekerezaho cyane cyane ko tuzi ko nta umenye ahantu amafaranga Kagame ajya kuyahisha ku buryo nibaze nti igihugu nk'u Rwanda gifite 35% by'ingengo y'imari ari imfashanyo ziva hanze niba zihagaze bizagenda gute ko tuzi ko umwenda w'u Rwanda ubu ngubu ni 81% aho bije y'igihugu y'umwaka ari $5,400,000,000 ariko u Rwanda rukaba rufite umwenda wa $5,500,000,000 ni ukuvuga ngo u Rwanda rufite umwenda uruta bije y'u Rwanda ho $1,000,000,000 kandi mwiyo bije y'umwaka tuba tuvuga 35% by'izo biliyoni $4,400,000,000 zikaba ziva mu mfashanyo ibyo byintu ukibona gute kumva ko nka Vincent biruta yagiye hariya rwose ati twebwe turifashije nta kibazo dufite ari byo kwihagara ariko bagiye kwicisha abaturage inzara biriya bintu bazabikira gute ko bazafatirwa bazamburwa uburenganzira bw'amaviza mu bihugu byinshi kuko Amerika n'ibitangiye n'abanyaburayi bashobora kuzabikora akazasigara ameze bari abantu bakigaye kuzasigara bameze nk'uyu Bashire wajyaga mu bihugu by'abarabu gusa nta handi hantu ashobora kujya ibintu mu Rwanda rushobora kubigenderaho kuko wenda Bashire yabishoboka kubera ko afite peteroli mu Rwanda 35% ya bije y'igihugu ni inkunga ibintu ubona babishobora gute urabona atari ugushaka kwa kundi uvuga ngo tuzapfane twese ni igikorwa cy'ubwiyahuzi cyangwa cy'ubwihebe niko nabyita ariko birababaje cyane kuko bakagombye kutitekereza bo ubwabo bagatekereza ahubwo abaturage bahagarariye kuko n'izo ntambara zose bashora zijyana abana b'u Rwanda urumva kandi twamye tubivuga twamye tubitaka n'izo ntambara bari gushora bajyana muri Congo kurwana muri M23 n'abana bacu ni bene wacu bafata ku misozi bakabashyira imbere ngo bagende barwane ntabwo nta mwana wa Paul Kagame urimo nta wakabare urimo nta mwana wa wundi utegeka hari i Kigali uwo ari we wese nta mwana wabo urimo donc urumva buri gihe abaturage nibo kibazo naho bari abo ni igikorwa cy'ubwihuza intekereza ko ahari bashaka kuba bavuga bati wumvise harya ninde ni Tito Rutaremara uriya musaza mu minsi ishize hari akantu numvise avuga uretse gato sinzi umuntu nderanja telefona sinoma ndamusubiza nte ndabona agize akabazo gatoya twihangane mu gakeya
Urugize kuri Ndaya. twagiye Yego, navuga kuri wa musaza butaremara. yes. Yes. Atana navuga hikira. Aramuvuga ngo hari ibintu yavuze, hari Mutarimara yavuzeho, hari aka video kiwe kasirikiye mbere yuko Blinken ajyayo, Yavugagamo. yarimo avuga ibintu ibimenyetso bigaragara iyo ibi bihugu byavuye Ah ku butegetsi. oui, merci, merci beaucoup. C'est ça, c'est ça. Yana ko jo tarebara yavugaga ngo bimenyetso ngo byerekane iyo bakurambiwe guko babigenza ngo baguteza ibinyamakuru ngo ba mbese murabyibuka byose ibyo yavuze ngo baka mbese bakakuvuga bikwereka ko baguhagaritswe. bakaguteza imiryango mpuzamahanga nka za human rights, bakaguteza imiryango nka za IMF arizo zitanga ariya mafaranga za World Bank n'iki, ku buryo Yes. bakaguteza za ICC ariho ubona bakaguteza kubera ya ziriya ntambara zo muri Congo, kuko twabonye ko nka Sena ya Amerika ivuga ko intambara za Kagame zimaze kwica abarenga miliyoni 6 muri Congo. Icyo gihe ni rwa rukiko rwa ICC nicyo bashatse kuvuga, bumva ko hari ibintu byinshi cyane yavuze. Wewe. Birya rero yabivuze abizi. Uriya musaza azi ubwenge abivuze abizi yaravuze buriya ntuzi ko ari umucurabwenge wa FPR umucurabwenge bwayo urareba ashyize mu gaciro akavuga ati turarambiranye buriya baraduhaza Abanyamerika iki ni igihe cyo kudushyira hasi ariko rero ikimbabaza niba abizi ari umusaza ari n'umucurabwenge yakagombye kubwira Paul Kagame ati kora ibyo bakubwiye nibura tumareho iminsi ibiri tumareho kabiri tutari mu mahane nabo ariko we arimo arajya kwizimara ntibamugira inama nziza ngo bamubwire nyine areke kwigira ko arakajya he kuko ntabwo bazahangana n'abantu babaruta babashyize ku ntebe ngo hanyuma babatsinde babatsinda se gute ntibishoboka ibyo ni byo bagombye kubimenya bakavuga ati niba tuduhindure ubuyobozi hajyeho undi muperezida Paul Kagame wo kwiyamamaza yagombye kubyemera akavuga ati it's time ni nkomeza mpatiriza kwiyamamaza aba Banyamerika bazangushamo kuko ntibabishaka kunkomeza ariko we aho kubivuga yaravuze ngo aziyamamaza imyaka 20 iri imbere bivuga ko umwaka utaha muri ariya matora 24 aziyamamaza ngo akongera agakamaraho ngo n'imyaka 20 mbese urebye ni impamvu nari mvuze ko ari igikorwa cy'ubwihebe ni uko barareba bakavuga ati ni gupfa na gupfa harya sinzi kwa mbigita mu giswahili abazi igiswahili ati rero reka dukore ibyo tumva dushaka n'ubundi badukureho twakoze ibyo dushaka ni igikorwa cy'ubwiyahuzi si igikorwa cyiza kizana amahoro abanyarwanda icyo babasaba abanyamerika ntabwo ari kinini cyane barabasaba kuvana mu Venetrua hariya kandi ndakubwiza ukuri hari documentaire naraye mbonye abanyamerika na satelite zabo ukuntu batwereka ukuntu buriya Putin ajya gutera Ukraine abanyamerika bari babimenye nk'ukwezi imbere kubera batwereka amashusho ya satelite ukuntu aho ingabo z'u Burusiya zari zipanze ukuntu zajya zipanga mu gicuku zihaya zishyira ibinanu baravuga bati turabibona ko hari igitero simusiga cy'u Burusiya kuri Ukraine iyo ntuze nibagiwe uko yitwa iyo emisiyo mushatse mwajya muyireba bavuga ko ubu intambara zigiye kuzajya zihindura isura intambara zizajya zirwanwa cyane n'ibi byuma bikaze nyine bya satelite byahinduye amateka y'uko intambara zakorwaga niko bavugaga icyo kiganiro ntabwo intambara zizajya ziba nk'aho kuri abantu bihisha mu bintu bakagenda bakarasana ngo bambaye za kamufle satelite hejuru ziracana urumuri iyo wajya mu ikuzimu mu nda y'isi satelite ikerekana aho wihishe n'amabuye ari inyuma yawe n'ari imbere yawe bivuga ngo ntabwo Kigali ishobora guhakanira ihakanira Abanyamerika en plus wa 22 kwateye ngo Venezuela ntabwo turimo bazi n'itariki ya mbere bagiriyeho n'umusozi buriye n'uwo bamanutse n'ibyo bari bikoreye niba baranyuze no mu birunga bafite amafoto bashatse bayayereka isi yose
simbona ikintu baba bahakana ariko ati nibyo yewe ndimo gusa kwibaza Christine ukiri aho hantu bari abagabo ba Kigali nabo diplomasi yarabarenze ni kwavuze ngo bubakiye igihugu kinyoma mu cyongereza yagomeje hakana ariko ageze aho ati abanyamakuru b'abanyarwanda mumbaze mu kinyarwanda ati kuba turi muri Congo ni ukugira ngo turindire umutekano w'abanyarwanda iyo hakurya muri Congo FDR ritaducika kiriya kintu wakibonye gute aho minisitiri w'ububanyi n'amahanga agumya kwigira nyoni nyinshi mu cyongereza ariko yajya kuganira yajya kwakira ibibazo by'abanyamakuru b'abanyarwanda ati mutambaza mu cyongereza mumbaze mu kinyarwanda mu kinyarwanda kabyamera ati turiyo kubera ko nta kundi tugomba kubigenza nyine ariko bimukubise nta gari fudereri bariyo kubera kugira ngo bisahurire mu y'agaciro ya Congo naraze nyine na Paul Kagame nawe France 24 yigeze kumuha interview narayikurikiye Paul Kagame nawe baramubazaga batese kubera icyo ushyigikira mu 23 aho yashubije ikibazo ati avuga ati wenda twigiye kwishyigikira ubu reka turebe uburyo twayikuraho aho yavuze ukuri ahubwo akazavuga ngo ngo ariko ngo muvuga mu 23 gusa ngo nta nubwo muvuga FDL none se niyo yari yabazimbi igihe cyo kuvuga FDL cyarabaye iravugwa irarwanywa iraraswa bayikoresha icyo bashaka byose niba iki gihe kigeze ari cyo kuva kuri mu 23 yaremeje abakongomani ujya kuzanamo ibindi bintu batakubajije vuga ibyo bakubajije ibyo batakubajije nawe uzabishakira ikindi gihe muri make twavugaga yuko njyewe ntago mbona politike y'ikinyoma FPR yihaye mwumbwira ishyaka abayobozi mwumbwira abayobozi bagendera kuri politike y'ikinyoma ngo bazavuga ngo no ngo bahakane n'ibigaragarira amaso y'abantu kumwe abafaransa bavuga ngo ça c'était mensonge transparent ikinyoma kibonerana ureba mu ndorerwamo ukakibona baretse gukoresha politike y'ikinyoma Christine Mukama ibisubizo by'abategetsi ba Kigali kuva kuri Kagame ni bimwe ni kopi imwe uretse ko bahindura amazina n'amatariki ubundi iyo babashinjije ibintu bavuga ngo sitwe baratubeshyera badufitiye ishyari ni ibisubizo bitatu bafite naho abafata bona amavideo turayafite amafoto arahari movement bakoraga aho bamanukaga twakoze ibiganiro byinshi cyane ku maradiyo atandukanye turabifite birahari ariko abagabo baracyari aho ngaho noneho kibaza ukavuga uti uyu aka kanya tugarutse kuri Amerika bagiye turabizi ko ntabwo bagiye kuganira na Kagame bamwinginga bagiye kumwereka ibimutegereje nimba adakoze ibyo bamusaba ibyo arimo gusabwa n'isi ntabwo n'abanyamerika gusa ako ubona ko Kigali yo irimo kurwana no kugira ngo yereke abaturage ko rwose ko nta gitutu ngo gishobora kuba hariya ngiye nari nibajije kiriya gihugu ubundi gihowe nande hari ahantu hanteye kwibaza cyane kuko ntushobora kureba umuntu ufashe bije yawe yose ibikorwa byawe byose ikonomi yawe yose ari we wakubatse wagukiza no ku butegetsi warangiza ukavuga ngo ntacyo akubwiye nta rwose ugasuzura ukagira gute ariko turabizi bigiye gukurikiraho bari abategetsi ba Kigali bashobora kuzisanga amageragere abantu sinzi niba batabibona ariko mu by'ukuri niba abagabo babwira bati mugomba gufunga urubuga rwa politiki abakorera za politiki hanze bakamanuka n'imbere mu gihugu naho imbere mu gihugu bagafungurwa abafunze abataremerwa bakemerwa ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu ugomba guhagarika kwica cyane cyane ko bakimubaza bati ninde wishe Kizito icyo gisubizo ntabwo bake bakibona ejo bundi babonye abasizi bo ku isi yose bandikira Kagame bamusaba ati ninde wishe Bahati Bahati ari hehe ntabwo bavuga ahantu aherereye Jay Polly wabonye ibye si ababonye ne gusa ninde wishe Rwigara ubu ngubu arahari uwamwishe aracyafite ihungabana noneho nta nubwo agishobora no gusohoka ngo avugishe rubanda ninde wishe bariya ba Rwabukamba ninde wishe bariya ba Andre Kagwa ninde ukomeje kwica abayoboke ba Ingabire ninde ufunze idamange ninde ufunze Karasira ninde ufunze Cyuma ninde ufunze mu politike nka Sumane ninde ufunze umuntu nka Teo ninde wagiye kwimuta Paul Rusesabagina ninde wagiye kwica umuntu muri kwica Colonel Patrick Karegeya ni umuntu umwe ninde wagiye kwica Seti Sendashonga muri Nairobi ni umuntu umwe
Ninde wishe abantu washimusa abantu wishe abantu muri Uganda ni umuntu umwe ninde urimo kwica abantu muri Mozambique ni umuntu umwe ukibaza uti buri abanyamerika ntago babona ko igihe kigeze ko Kagame agenda bakaba babimubwiye ariko bakaba batarimo kubyumva cyane cyane ko mbere uko atera twamubonye mu badepite aho yarimo avuga ngo bariya abantu ngo nubwo mukorana ngo n'iby'ubusa none ngo bigira gihe ngo bakagukaranga ku ipano baba baramubwiye bati Kagame igihe kirageze cyo kugenda ariko niba udafashe exit hari ukundi bizagenda we akaba ashaka kuvuga ngo kama mbaya mbaya homba homboka ibizapfa bizapfe cyane cyane ko mbona ko nta ariho birimo kwerekeza kuko kira gihugu niba gifatira embargo turaje bazicwa n'inzara nabo ubwabo bazicwa n'inzara ariko nuko ibaza uti niba sakomeje kuvuga ko atarava muri Congo akinjira mu ntambara yeruye turimo turabona intambara igana i Kigali byanze bikunze kuko SADC ntago nkeka ko noneho bazakubita 20 mu 23 ya RDF muri etiketi mu 23 ngo noneho bayigeze ku mupaka bayiherekeze bahita bagarikira aho ngaho nkeka ko this time bazabakurikirana bakabatoragura abajyanwa mu nkiko mpuzamahanga bakajyanwayo ibintu urabona atari amateka yisubiramo kuko turabona ko gatsiko bo ibintu barimo bakora uretse n'ubwiyahuzi birenze ubwiyahuzi Madame Christine Mukama ya birenze ubwiyahuzi kandi rero abanyamerika buriya Kagame yabafunguriye amarembo menshi na warabizi yagize n'amasezerano na Pentagone abasirikare b'abanyamerika sinzi niba batanyanyagiye hari hirya mu Rwanda I don't know sinzi umubare w'abanyamerika muri ari amasezerano bagiranye nabo mu mwaka w'2024 amasezerano bafitanye nkunganiye bafite amasezerano ko abasirikare ba Amerika bashobora kwinjira mu Rwanda igihe icyo ari cyo cyose badasabye uburenganzira yego ibyo byasinywe na Vincent Biruta anaho twibaza ngo aka gasuzuguro twabonanye Vincent Biruta hari icyo gahatse kuko hari icyaza ari amasezerano wagiye kuyasinya ikindi kandi hari na special forces z'abanyamerika ziri mu duheruka zaragiye muri Congo igihe hashize igihe kirekire kugeza ubu nta muntu uvuga aho ziherereye n'icyo ziri gukora kandi nta nubwo bavuze ko zagarutse ariko icyo nizera ku ijana ku ijana ni uko nzi ko abanyamerika ntago bahagurutswa n'ubusa bagurutswa no kugira ngo bagire amakuru ya nyayo bifate ijana ku ijana afite fact rero ntekereza ko satelite z'abanyamerika zinyanyagiye hariya mu kirere cy'u Rwanda n'ahandi hose ku buryo na biriya bintu bya safe house bafite bagenda biciramo abantu Christine wari uzi ko special force y'abanyamerika yaje hariya muri Congo iyobowe n'umwana uvuka hariya ibwishi hariya muri za rucuro hari ibona uvuga ikinyabwishi uyoboye iriya special force y'abanyamerika yaje hari ni umunyabwishi abo bita abanyabwishi n'abantu bavuka hariya za jomba bunagana za rucuro hari avuka hari bikwereka ko abanyamerika ibintu barabyiteguye Kagame we akaba akiri mu mandazi harimo n'abanyarwanda abanyarwanda se benshi bo nibamaze kuba abasirikare mu muri izo forces z'abanyamerika harimo n'abavuga ikinyarwanda buriya bagenda bigiza abanyamerika bakajya bivugisha izindi ndimi kandi ikinyarwanda bakize mukajya mwivugisha ibintu mujya ngo ntibabumva icyo nzi ijana ku ijana ni uko ni nk'uko arimo amubwira nabera muri za safe house barabica abantu satelite z'abanyamerika zishatse zashyira hariya nka kuriya bishe Kizito umurambo we ngo bakawuzana mu kajoro bitwikiriye ijoro bamwiciye ahantu ntazi muri safe house bakazana umurambo we kuri station de gaz y'i Remera akaza bikinisha ikinamico ngo yahuye ngo bonarido biriya byose abanyamerika bashatse babitangaza bati dore isaha itariki y'umunota dore ukuntu mwatransporutiye umurambo wa Kizito Mihigo dore nawo bashatse babashyira hanze yewe ntabwo mbona impamvu bashaka kurwana n'abanyamerika simbibona ntabwo numva rezono mirimo umuntu biru nka Biruta umudokteri uzi ubwenge niba Kagame arwaye nk'uko abivuga akaba yirwariye kandi anashaje afite ibimunaniza na Biruta arananiwe umuntu w'umudokteri utekereza ntashobora kugira inama abandi ngo avuge ati mureke twe gukururira abaturage bacu nimureke abantu baveho neza
none horo ni babanze ariko nibyo Vincent bimukuru birutazaba nka wa wari ministre d'or information wa Saddam muri cya gihe abanyamerika bamubwiraga ni wewe wari ufite agasuzuguro nk'ariya ngo tuzabe ekraza ngo tuzabashwanyaguza ngo tuzabagira ibi tuzakora ibi we don't care urabona ko mu by'ukuri Vincent biruta nawe buriya ndamubona muri situation nk'iriya nk'urya ministre bamwita ari safiri nibuka izina ryiwe neza njya ndibuka rimwe na rimwe buriya wari ministre wa information d'or information wa Saddam muri kirya gihe ni nk'uwo mwanya mbona uyu mugabo Vincent Birutarimo cyane cyane ko bari abagabo ntabwo bazahungira ubutabera uko bizagenda kose ibyo byose hari ibishashi by'icyezi cyezi ko agatsiko uko kagenda kagumya kunangira birimo biberekeza ko ejo cyangwa ejo bundi ibintu nibihinduka bazerekezwa inzira y'ubucamanza Oyanje nta nubwo mbona ikintu byari bibatwaye gukina diplomasi isanzwe iri very simple itahambaye rwose yo kuvuga bati mu by'ukuri twa ntidushaka ko Amerika idushyiraho igitugu we ntidushaka ko twafungura Paul Rusesabagina ngo babone baramujyanye baba badusuzuguye tuvuge ko hari afite ku kantu k'igabo ka igo niyo wakagira ntushaka gucisha make ngo uvuge uti umuntu ukomeye ahagurutse afata urugendo rurerure aza kutureba reka twicishe mu kwebuka amahoro tubeshye isi yose yuko tugiye mu biganiro kandi biganiro barabikoze ngo baze babwire isi yose bati twaganiriye ibiganiro ntibiranonosorwa aho bizanonosorwa kizagerwaho muzakimenya ariko bicishe mu kwebuka amahoro umuntu wamuherekeze neza bavugiye amagambo meza berekana ikinyabupfura cy'abanyarwanda b'umwimerere noneho umuntu agende neza wena niba abana mumwimye naye muveritura akanga kuyikura muri Congo ariko twese abari hanze tutamenye ibyo baganiriye mu imbere badushyire ku matsiko badushyire ku matsiko tugire ngo wewe tuvuge tutwenda bazumvikana nyuma y'amezi abiri atatu se ibyo babasabye bazabikora nibura ngo icyo kintu kigende neza smooth kinyerera na muntu batagaragaje uburere buke ari abagaragaje diplomasi nge icuritse uburere buke ibintu by'ubupfura butakihari sinzi niba ubupfura bamwe barabutaye iyo bari barahungiye bakagaruka barabwiyambuye bakoze ibintu bitari byiza ntabwo twabishimye bagombaga kudushyira ku matsiko tukava tutamenye buri byo baganiye bihereye twaramenye kubera reagisiyo bakoze mu itangazamakuru twamenye ko ntacyo bagezeho barihenura bigira nabi bigira ibintu bibi cyane iyo batwihorera se bakerekana umushyitsi kwa mwakereza bakavuga ati twaganiriye ni negosiyasiyo ni ihanga kurindi baratwubashye ariko n'urugendo banakoze reka twerekana ikinyabupfura niba umushyitsi atayishimye bakoze ibintu bibi cyane ntabwo twabashimye ibyo mubwira ngo igihugu bavuge ko kiyoboye n'abantu bakiyoboye nk'abashumba baragiye inka kuko nubwira ukuntu Vincent Biruta yatukanira hariya ubonye arimo atunga urutoki ngo abangaba atunga urutoki Blinken Anthony ariko birangiye byanyeretse ko yabakaranze ubwo bari mu mwiherero ntabwo yagiye agiye kunegosiya nabo kandi yahagurutse yabibabwiye kandi na hariya yongeye abisubiramo ibyari byamuzanye yabivuze uko biri kandi abivuga mu mazina yabyo bikwereka ko ari abantu ba Kigali bihagaraho batihagararaho turabizi bizakurikiraho ahubwo hari ikintu nakubaza kimwe akimara kuhava batangiye kumutuka nabyo bitangira kwerekana ko ntacyo byatanze kandi bibateye ubwoba ariko hari ikintu twabonye bavuzeho ku rwibutso ko ngo atigeze avuga ngo jenoside yakorewe abatutsi noneho tuza kubona babasesenguzi ba Kigali abo bita ngo ni ba Tom Ndahiro barimo bashaka kubibeshya y'abanyarwanda ariko turabizi aho abanyamerika n'abongereza bahagaze ikiriya kintu ubona bishatse kuvuga iki kubona Blinken Anthony ajya hariya ku rwibutso akandika message ariko akirinda kugwa muri wa mutego bari bamuteze wo kugira ngo bamwandikishe ngo jenoside yakorewe abatutsi cyane cyane ko tubizi ko yo Amerika ivuga ko ari jenoside yakorewe abanyarwanda ko tubizi ko amoko yose yapfuye mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi iyo ngiyo nta muntu wijya impaka ariko bakameza ko n'abahutu mu jenoside bagiyemo kuko birazwi
ariko ukaba usanga bo Amerika ivuga iti ibintu byemerewe muri iyo ni habayemo robbing z'ubundi bwoko zikomeye zimwe zishaka guhishira n'amabi ya FPR yakoze cyane cyane ko tubizi ko ubundi bashyiraho urukiko rwa Arusha rwagomba guhana abakoze jenoside ariko rwagomba no guhana igice cy'abasirikare 24 barimo na Kagame bari bayoboye FPR kubera ko bavuga ko nabo bakoze ubundi bwicanyi bukomeye cyane hamwe bavuga ko ntihazajyaho urukiko ku bushake bwa politiki akajyaho urukiko nabyo bishobora kuzemezwa ko jenoside yakorewe abahutu ibi bintu akaba ari bintu ubona ko bikomeye cyane kandi bituma u Rwanda na Amerika habi batumvikanaho kuko abanyamerika bafite izo satellite ubwo bwicanyi bwose bafite amakuru menshi cyane kandi abizi ko no muri FPR batarahanwe ukabona ko basigaye bamutuka cyane kubera ko ngo atanditse ngo jenoside yakorewe abatutsi iki kintu mwakibonye gute ko bamwihariye rwose baramutuka mu maradiyo mu gihe hano twabonye ko bamusigayeho cyane kandi Amerika ikabifite hano ihagaze umurongo igenderaho kuko nkuko tubizi intambara kirangira ubundi bari babyise ngo ni itsembatsemba n'itsembabwoko byagaragaje ko mu moko yose mu Rwanda habayemo ibibazo ariko ukabona ko Kigali yo ifite narrative y'uruhande rumwe gusa bo bashaka kugira ngo bahunge responsibility baba baragize nabo mu bundi bwicanyi bwabaye muri kirya gihe ya urakoze Francois narabibonye narabonye message narabibonye ndetse muri message ye nawe yavuze ko genocide iwabo yamugize ingaruka ko ntabwo yakoresheje n'ijambo genocide yavuze all cost yavuze ati all cost nanjye yambayeho aho yakoresheje ijambo ngo genocide de juif y'abayahudi ntabwo yongeye ngo y'abayahudi yaravuze ngo all cost akoresha iryo jambo abishaka kandi agiye no kurangiza ashimira barokoze ku icumu uko baresista kandi interuro ye ya nyuma muri iyo message ashyiramo ati rero tukaba dushyigikiye abapromotinga reconciliation ubumwe n'ubwiyunge so message rero message nk'iriya ni message nicyo twita message universal message message universal ni message ushobora guhitisha ibihe byose kandi kumvwa na bose buriya rero ni ikintu cyiza cyane aho Amerika ahagaze n'ahantu heza n'ahantu tugomba kumva kandi natwe tugomba guhagarara dushikamye waba umuhutu wa mututsi tukanga ikintu gihora kidutandukanya n'abandi bantu icyo kintu gisingora ingabo genda cyanga n'umutima wanjye wose urabona abantu kayibanda afata ubuyobozi hari ishyaka ryitwaga MDR parmehutu abantu benshi bararyanze baramagana baravuga ati ni ukuvuga ngo MDR parmehutu umuntu wese uzajya ubona ari umututsi usibye ko harimo n'abahutu byese birumvikana kuko no muri APF harimo abahutu ariko ndashaka kumva ko kantu gahora gakocora ku banyarwanda niko nshaka kuganiraho n'abanyarwanda bagenzi banjye niba turabatutsi twumva ko kwitwa MDR parmehutu hutu tutimvamo iyo tukayegeza tukayanga bivuze ko nerefunye bikaza mura kandi naragize kakana andaranje vraiment mukuyeho ni umuntu byanze birakomeza okay yeah nari ngikomeza uko nyumva ndakumva cyane yes niba akantu kariho hutu umututsi yumva ko kamutandukanya n'umuhutu kamubabaza noneho ni gute uzana ngo jenoside ngo yakorewe abatutsi ukumva ko utari musingo urimo uratandukanya abahutu n'abatutsi kandi muri iyo jenoside abahutu bapfuyemo gusa umva bazishima ikindi nakongeraho uriya muhungu wa Museveni wavuze ngo tugiye gukora operation rudahigwa ngo ampire hima ngo tuzahita ampire hima wayo uri gusingoringa abahima ubwo abo bantu urabashakira amahoro abo bantu urabashakira ubumwe so ikintu gihe cyo kubwira aho mpagaze Francois kandi nkundi ya Amerika
nuko sinshaka ikintu gitandukanye ubwoko niyo ibandi ikintu nikitwe ngo abatwa cyangwa ngo kitwe abahutu cyangwa kitwe abatutsi oya nimukore ku buryo ikintu cyangoroba abantu genocide rwande rwande numva ari nziza ariyo kuko n'abanyarwanda baricanye abahutu bica abatutsi abatutsi abahutu genocide rwande niko UN yari yavuze umuntu wabikuyeho washakaga bya bindi ya politike divide to rule umuhutu azahora ahanganye n'umututsi umuhutu yagiye yumva ngo yakoze genocide y'abatutsi njyewe nsinshyigikiye genocide izina ritandukanye umuhutu n'umututsi n'umutwa izina ribafatanya rivuga ko ari abavandimwe n'igikorwa cyarabayeho nuko cyabaye nka kuriya Blinken yavuze ati icyo nshyigikiye ni ubumwe n'ubwiyunge niba na genocide bose ntibyari tribe byari ubwoko bumwe n'ihanga rimwe ryitwa abayahudi ariko kumva nta birata wagende yiyamamaza ko ari umuyahudi rwose mumbabare banyarwanda banyarwandakazi munyumva njyewe ntabwo kiki kintu kijyana ubwoko bumwe hariya nimba muri n'abatwa mukibwira ngo murikunda ngo kuko mushyizeho ngo twa mumenye ko kwishyira hariya ku karwanda ni ukwiteza abandi bantu ubundi bwoko kubatsemba bizaba byoroshye muri make ndashaka kuvuga ngo niba ukunda abatutsi wigira izina uzanaho uvuga ngo gukina iki ngo tutsi wo kugira ngo ushyire abatutsi hejuru noneho uzatuma abahutu bayica n'abatwa bati bishyizeho dore ibyo bigize niba ukunda abahutu wigira ikintu singoranga ngo ugira ngo hutu wayi uri gushyira tribe imbere ibyo bintu ntabwo mbikunda tube abanyarwanda tube bene mu kanyarwanda amoko turayaza tuyagumane mu mitima yacu kandi tujye twumva ko tutagomba kurebwamo ubwoko tugomba kurebwamo ubumuntu nk'uko mutagatifu Kizito yabivuze ni nako rero nabonye rwose uriya mu secretary of general wacu of the state namukunze ni byiza cyane uriya ni umuco mwiza agomba kwigisha abanyarwanda ntibakagira ikintu bashyira imbere hari kandi bazi ko bari no mu binyoma they are lying kandi satelite zirabyerekana none se urashaka kumbwira ko Gatabazi ntuze Nzamurambo minisitiri Nzamurambo wapfuye ijoro indege yarayihanutse Nzamurambo ntagara umuhutu ntitumuzi se ntabwo ntuze bariya nzi benshi ba Frodouard Minani bo iwacu ku Gikongoro ntabwo wapfuye se indege imaze guhanuka iyo joro bari abatutsi se bari abahutu benshi so many barapfuye abahutu muri iryo joro nta kindi bazira ngo ntabwo bari bashyigikiye emerende ibintu nk'ibyo ubwo se urambwira ngo France reka umutima wanjye washwanyuka ko abanyarwanda barambabaza cyane iyo mbonye bibona bicisha bugufi atari na imirite bafite bakagira kuri rowu rivoru yo kureberwa mu mugo amoko ni zero reberwa mu kindi kintu kiri hayi gifite hayi valiyu ubumuntu ubukristu n'izindi ndangagaciro nyinshi cyane ubunyarwanda n'umuco wacu w'ikinyarwanda w'ubupfura shaka izindi valeri zikuranga ujye uzigenderaho uzitwumva uri fiyeri nta muntu uzaba fiyeri ngo ko ari umututsi ko nta bututsi uhitamo uravuga ugasanga uri umututsi ndi yavuga agasanga ari umuhutu ibyo rero nta valeri tugomba kubiha naramukunze kiriya kintu akigisha abanyarwanda natwe twese tuzamufasha dufite bene wacu bapfuye mu batutsi dufite n'abantu bose twari duturanye b'inshuti b'abahutu bose barashize no mu batwa bene wacu batumbiraga inkono tukaziriramo abo ngabo bose baratubabaza ntabwo rero dushobora kubazwa n'ubwoko bumwe rukumbi ibyo ntabwo tuzabyemera kandi uzabireba bizahinduka kari agatsiko nikavaho iriya nyito izahinduka ntabwo izahinduka ivuga ngo nta mututsi wapfuye no ahubwo tujye hariya turire twese abahutu n'abatutsi turire twibukire rimwe tuvane ibyo bintu byaho bya jenoside no kwicana tube umwe rwose dushyire imbere ubumwe n'ubwiyunge kiriya kintu uragikunze cyane kandi nzanamwandikira rwose mushimire ko yakivuze kurikoze madamu Christine icyo kintu nanagishimangira cyane amerika niko ibibona ariko n'abanyaburayi ni uko ko twabonye muri parloma y'u rwanda aho buriya minisitiri Bizimana Jean Damascene aho yagiye kubabwira ati ngewe minisiteri y'ubumwe bampaye rwose ati mfite ikibazo gikomeye ati mu gitondo nari ndi kumwe na ambasaderi w'Ubuholandi n'uw'Abadage ati barimo barambwira ngo ibintu byo kuvuga ngo jenoside yakorewe abatutsi ati kandi muhindukira mukavuga ngo nta moko abaho mu Rwanda ati ibyo bintu ni ibiki ati kandi abanyaburayi bose niko barimo kubibona
urabona ko isi yose yarangije kuvumbura ikintu cyihishe inyuma y'iriya nyito, kuko kuki barwana n'inyito, abantu barapfuye, ariko abandi bo hari ibintu babyazuzamo umusaruro, ukabona ko batababajwe n'abapfuye, ahubwo bo bababajwe n'ibyo bavanamo. Ntabwo nkeka ko barwana n'inyito, kandi inyito ubwayo nyiri icyo kibazo. Ega Abanyarwanda barapfuye, ega ku gasozi wacu, buri wese ku gasozi wabo azi umututsi wari uhatuye n'abamwishe, ku gasozi wacu azi umuhutu wari uhatuye utaratashye naho yaraguye, ari abatumijwe mu nama bakitaba Imana, usibye ko harimo n'abatutsi bishwe na FPR nk'ari ababyeyi ba Karasira. Karasira nta kindi azira, Karasira azira ko yavuze ati FPR njye niyo yanyice hari Bugesera, mama we niho yakoraga, bamuziza ko arimo kuvuga ngo Igifaransa n'abazungu batacyumva batarimo aravuga ibyo turimo kuba turimo kwica abantu, baramwica. Papa we agenda agiye kuhashize iminsi, agenda agiye kureba nyina uko byagiye, umugore uko byagenze, agezeyo nawe baramwica. Karasira nawe agiye kureba ababyeyi, umusirikare amugira rwara ati va hano nawe baragukubita agafuni, nk'uriya mwana ni umucikacumu. Interahamwe zaramwiciye, FPR iramuhekura, ariko bakaba badashobora kugira umwanya wo kumwumva byibuze bavuge bati mwana rwose kuriya byagenze, ni mu ntambara byagenze kuriya rwose, byari byoroshye kuba bamwegera. Ariko muri cya kintu cyo kuvuga ngo bakanga abantu babibyaza inyungu rwose, jenoside ni brandi yabo, ni yabo rwose bayisi y'abatutsi ni brandi yabo, ako birengagiza ko nk'uko Nyamihirwe ajya bivuga ati ni amabi yagwiriye Abanyarwanda, ni amabi, ni ishyano ryagwiriye igihugu cyacu. Ako umuntu Nyamihirwe yatangira kubitanga umurongo bakaba baramwishe, umuntu nka Kizito yatangira gutanga umurongo umwe n'ubwiyunge bakaba baramwishe, aka amaraso yose tuvuga ngo ntabwo azaba impfabusa, tubigaragara ko isi yose yarangije kuvumbura kari agatsiko, kandi bitarikira ngo tujya tubivuga, igihe kirimo kiraza. None Christine, ndabona igihe twari twihaye kirangiye, reka nkuhe rwose umwanya wo gusoza, nk'umuntu uri umuyobozi muri komite de sosiye pose Sabagina, usoza ugira ikintu ubwira aba bose bakomeje gushyigikira umuryango wa Paul Rusesabagina, bakomeje kubashyigikira namwe, bakomeje kuvugira ziriya ntwari zose zifungiwe, ibya demokarasi, guhanira demokarasi, guhanira uburenganzira bwa muntu mu magereza, aho tuba tuvugamo bariya ba Edamange ba Karasira Imabre, tukavugamo bariya ba Cyuma, tukavugamo ba Dr. Christophe Kayumba, tukavugamo umuntu wibagiranye ariwe Mushayidi wakatiwe burundu, ariko akaba ahagaze ku ijambo yemera, tukavuga uriya Dr. wari umuntu tugiye kwiyamamaza nawe agahita afungwa, harimo abantu benshi cyane, harimo n'abatavugwa. Mwafata ijambo muri make rwose mukagira ikintu mubibwira abantu. Yego, harimo n'abasirikare bahotewe ubusa bariya ba Tom byabagamba n'abana bagenzi yego bariya bose na ba Mutabazi yeto na Mutabazi bariya bose, buriya icyatumye bafunga nuko barimo bavuga nk'ibituvuga, bavuga ati nimusige uribuka ko Tom byagamba ngo yaravuze ngo sinzi uwavuze muri bo ngo nimwuna muri cumi, bamuziza ibintu ibyo niba yabonaga bica gihana akavuga mureke twunamura icumu, umwe wazize umuntu uri kukuyobora mu nzira nziza ngo kugira ngo gusukomeze ikorera Satani, bariya bose bagomba gufungurwa kandi Imana izabijyamo rwose. So muri make rero ubutumwa naha abantu bacu bashyigiye umuryango wa Paul bari muri n'abashyigikiye abafunzwe bose, kuko twese turi hamwe, icyo nabasaba twirinde rwose amacakubiri hano hanze, aha abantu twese turwanya ibibi by'iriya ngoma, turwanye duhuriza hamwe ibishyaka waba uri muryo ryo ryose, komite waba urimo iyo ariyo yose, twese twumve ko icyo twifuza ari amahoro y'Abanyarwanda, ubutabera n'ukuri kuri buri muntu wese. Ya nagira ngo mbabwire yuko la lutte continue, intambara turi kurwana yo kugira ngo twigenge, na bene wacu bafungurwe babe free bigenge,
ni iracyakomeza ahubwo ntekereza ko bikomeye kurushaho kuko urabona ko kari agatsiko kanangiye umutima ntigashaka kumvikana n'abanyamahanga bakomeye banagafatiye runini nkanswe twebwe rero bamucushu basuzugura kubye nta kibazo ariko turi banyamucushu imbere yabo ariko imbere y'Imana turi abana bayo kandi dufite agaciro gakomeye nagira ngo mbabwire dukomeze urugamba tudatezuka dukomeze tuvuge izo mfungwa zacu zifungiwe ubusa tuzivuge mu binyamakuru tuzivuge muri guverinoma hirya no hino twandike tujye ku maradiyo dukomeze nk'uko n'ubundi twakoraga nzi neza yuko ari nubwo bavuze ngo no ngo ntabwo tumubaha ntabwo tuteze no kumubaha zangiza igihe ariko nta agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru ntimurambirwe nimwihebe nimushyire imbaraga hasi mukomeze kandi mukomeze musenga n'Imana kuko burya ibintu byose bikora Imana nk'uko nabibabwiye njye nta rite n'imwe nta ntambara n'imwe nshobora kurwana ndakiza Imana imbere ngo ndwanirire kuko nzi ko nta mbaraga mfite ariko Imana irazifite dukomeze dusengere abacu dukomeze tubavugire dukomeze tubavuge dukomeze twandike dukomeze twishyuze agatsiko dukomeze nako tukandikire tukabwira tuti murekure abantu bacu dukomeze tuvuge nta kuruha tuzagera igihe Imana izadusubiza kandi ndashimira abayobozi ba Amerika uko baturi iruhande bariya bose ubuyobozi bwa administration ya Joe Biden na State Department n'abadepite bose dukomeze tubandikire tubibutse ntitubyibagirwe tubereka ko abantu bacu turabakunze kandi turabakumbuye kandi turashaka yuko baza bakongera bakaba free muri twe rwagati nicyo nababwira ubundi dusengere n'agatsiko cyane cyane rero buri abo bagira ngo turabanga cyangwa turabatuka nk'uko badutuka weya ntabwo tubanga turabakunda cyane kuko tuzi yuko muri abana b'Imana kandi muciriweho iteka Imana yatubaza icyo twakoze yavuga se nimba ari bene abanyarwanda ukamubona bakorera Satani kimwe mutabasengera ngo murebe ko Imana itabakoraho tubasengere cyane mu mushyire imbere mushyiremo agatsiko kari agatsiko kigira nabi tugasengere tugatura Imana kugira ngo yohereze Roho Mutagatifu imitima yawe y'urutara isatura hinduyemo imitima yoroshye umunsi umwe tuzumve bavuga bati muze bavandimwe tuganire nuko baganire n'amahanga babane neza n'andi mahanga icyo tubihuriza nabo ni amahoro n'amahirwe mu rwa Gasabo nta kindi tubifuriza nuko bagira neza bagahinduka bakarekura abantu bacu bakicara bakumvikana n'abatavuga rumwe igihugu kikayoborwa neza nta bwikunde nta n'ubwibone n'ubwibone tubasabire baribona cyane nta kwibona ngo mugire ubwoko bumwe mushyira hejuru y'ubundi kirazira ubwo bwoko mushyize hejuru mwibuka ko muba mu butanzi njye ntabwo wambwira ngo ukunda abatutsi noneho ngo ugiye gukora ibintu ngo ubyandikeho tutsi ngo kugira ngo barange ushaka kwica wese amenye niyo barira sinzi umuntu wabahaye urugero niba banza ari karasira hari sinzi umuntu uvuga ukuri wo mu Rwanda wabwiye ati nimubwire ukuntu mugera mu kubakira abacikacumu ahantu ukwabo ngo babatutsi gusa none se ushaka kubica ababishe bakajya kubatoragura hirya none batazi batuye none mubahaye umudugudu wabo ubwo ntabwo mushaka kwicisha abo bantu koko please please nimukabeshya abantu murabakunda kandi mubanga iyo ukunda umuntu uramuproteja ukawaje umunya kamwe ikantarange ukagahisha uti kazabyare kororoke kakarenzaho n'ibitsinsi n'iki ntabwo ukajyana arango ugatora tora ukexpose ngo noneho ngo n'umudugudu tutsi ubwo se noro zantera hamwe ziramutse zivumbutse nk'ahantu zikabica zikabamara bava ngo urabakunda please muvane ubwibone aho ngaho nta bwibone nta bwironde turi bamwe abantu bavange n'Imana yashatse ko tuvanga bashingirane babane mu mahoro ari abanyarwanda ari abakristu ari abayisilamu ari abakibose muvanga abantu mureke abantu b'Imana babeho muri freedom Imana yabageneye nicyo nabwira abantu bose kandi mbasabira ku Mana amahoro n'amahirwe murakoze cyane Frasco nawe uramuki murakoze cyane nange nasoza mvuga ngo abanyarwanda abanyarwandakazi igihe ni iki kugira ngo muhaguruke mukomeze guhana uburenganzira bwanyu nkuko njya mbibabwira nabwiraga nti ni ikibazo cy'igihe Kagame na FPR bazagenda kandi u Rwanda n'abanyarwanda bizagumaho ibitwara bivugaga hari abatayibonaga
ngo ni amashyengo cyangwa tuba twivugira, ariko nkeka ko ibi tubona ari intangiriro y'ibigiye kuba ku gatsiko. Kaba navuga ngo ariko nabo mu gatsiko nabo bagomba kumenya ko bagomba guhitamo gukora icyiza ntarirarenga, nkuko dura tubabwira ngo imishyikirano iruta byose. Bashobora kuba bari kubise mu gatuza ngo barakomeye bazakora ibiki n'ibiki, ariko imbaraga z'Uwiteka zishobora kuzabakubita, urushyi rw'Uwiteka rushobora kuzabakubita batamenye n'aho ruvuye, kuko aho badutegeye ubona ko atariho bazadusanga. Kandi twarababwiye ngo uko bizagenda kose amaherezo y'inzira ni mu nzu. Hari uwigeze kuvuga ngo bigenze gute ngo mu nzira ya demokarasi Amerika iraje imubwira ngo fungura imiryango, hari uwaje avuga ngo iby'uburenganzira bwa muntu ntacyo bimubwiye, Amerika iraje imubwira ngo kwica Abanyarwanda, kwica, gufunga, gutwara ibyabo bigomba guhagarara. Hari uwavuze ngo biciye mu zihe nzira ngo z'igisirikare se? Ibyo nabyo hari abazahagigira hariya koko kubita akavuga ati aba Banyarwanda bararenganye, reka dushake andi maboko avuye ku ruhande kandi akora akazi. Ibi byose twaba tuvuga ngo Kagame ashobora kuba yaribwiye ko akomeye, ariko ikintu atigeze atekerezamo kuba ari abana ba rubanda ahereza imbunda. Hari igihe bizagira izo mbunda zikaba zanakoreshwa kumurwanya, kuko ntabwo nkeka ko azahoreza muri Kongo kujya gupfira ubusa kuko iyi ntambara irimo kubayemera bahitana, ariko nkeka ko ari abazashirika ubwoba bagatekereza bakavuga bati Kagame n'agatsiko izi ntambara irimo kutujyanamo ntabwo ari byo, ibi bintu bigomba guhagarara. Kandi koko mubitega amaso mu gatsiko ni bombori bombori, tubitega amaso turabizi ko ari abantu bakeya mu gatsiko, umwe w'abasirikare tubizi ko ni umusirikare bazima, ariko nk'uko bajya bavuga ngo agatinze kazagaragara n'amenyo ya ruguru. Twabwira mu gatsiko ngo nizo ntore ngo bashatse bakwitonda, kuko amateka atwereka ko uko bizagenda kose bariya bose barimo kwivuruguta muri biriya byaha bazabibazwa, kandi ku ino si bamugani koko ntawe ujyana umwenda. Mu gatsiko babonye umwanya wo gutekereza, babonye umwanya wo kugira ibyo bahindura, bagumya kuvunira ibiti mu matwi kugeza ubwo ubona ko nabo bashyize ku butegetsi babavanye amaboko. Aba navuga ngo ibyo aribyo byose tugumye dukora ibyo tugomba gukora. Umuhinzi nahingire impinduramatwara, umusirikare natekereze ku mpinduramatwara, umupasiteri nabwirize impinduramatwara, kuko bimwe bababeshyaga bigira ibitangaza bimaze kugaragara ko turi kumwe n'Uwiteka nta kidashoboka, kuko ibi byose ntabwo ariko turimo kubikora ntabwo ari imbaraga zacu nk'abana b'abantu, ariko ibi byose ubona ko harimo n'Imana itangiye kuvuga ngo Farawo igihe kirageze, kandi koko kuwiteka kugiye kugaragaza ibitangaza. Murakoze cyane madamu ni mukama rwose, kugira tubashimire ariko kugira tubwire bo mu gatsiko ngo bahindure be kunangira babe abana beza, bashake rubanda, bavugane, baganire na opozisiyo, baganire nabo bose bahemukiye, kuko buranye nzavuga bahemukiye Abanyarwanda. Njya nkunda kubivuga ngo ni jenoside yakorewe Abatutsi FPR ifitemo pourcentage, barabizi neza kuturusha, bati turabizi neza kuturusha, bemeje ko muri serire bagiragamo 5-5, bikwiye ko byose Abanyamerika babizi. Madamu Christine, reka duhagarikire hano ibiganiro bya radio Ubumwe n'Akadashira, buriya tuzasubira ubutaha twongere tubashimire. Mukomeze kugira icyumweru cyiza. Murakoze. Nawe nawe baba.